Mwiriwe, mwiriwe nshuti za Bo Farm. Nk'uko mubibona rero, dukurikije uko abantu badusabaga inkoko cyangwa kuboroza ku mishwi y'inkoko zacu za gakondo, cyangwa se inkoko twakwita nk'inyarwanda, murabona ko rwose twararirije. Turabura nk'icyumweru kimwe kugira ngo dutangire kubona imishwi. Ababa babyifuza rero cyangwa bakeneye iyo mishwi, cyangwa bakeneye icyororo kuri izi nkoko za gakondo, batubwira, ubundi inkoko z'umunsi umwe mu cyumweru gitaha bakazazibona. Ngira ngo murabona ko twararirije rwose. Ubwo rero abakomeje kutubwira ko bakeneye imishwi cyangwa icyororo batubwira, kuko ubu ngubu nyuma y'icyumweru kimwe tuba dufite imishwi y'umunsi umwe. Murakoze cyane.